Kwisa 9 n'igice z'amanywa kuri iki cyumweru nibwo ikamyo yo mu bwoko bwa Howo yari yikuriye itaka yamanutse mu muhanda uva kuri Pakope yerekeza muri feruje za Yamaha aho yaje kwambuka umuhanda yerekeza inzira yo kukinamba kuko yari giye gacuriro ikimara kurenga izi feruje yahise itangira kuvuza amahoni menshi cyane asa nahuruza kubera ikibazo cyo kubura feri yari imaze kugira mu kuba yari yikoreye ibiro byinshi by'itaka bishobora kuba ari bimwe mu byatumye imanuka no muvuduko mwinshi cyane igana ku kinamba mu kugera ku mirongo y'inzira y'abanyamaguru bambukiranya kaburimbo izwi nka zebra crossing iri hagati y'akayira kajya ku bitaro bya Muhima ndetse n'ikiraro cyo ku kinamba iyi modoka yahasanze umubyeyi wambukaga umuhanda yamukubise imuta mu kindi gice cy'umuhanda ahita nanone agongwa n'ivatiri yo mu bwoko bwa Toyota Carina ahita asiga ubuzima iyi modoka yaje kutambukira iki kiraro cyo ku kinamba ku muhanda wo hejuru nk'uko bisanzwe ahubwo yahise irenga umuhanda ihitana amatara yo ku muhanda n'ibyuma byo ku nkengero z'umuhanda irenga umuhanda wo hasi iri kugendera mu kirere kugeza ubwo yaguye hakurya y'umuhanda wo hasi igwira abantu bagera kuri batanu bagendaga n'amaguru bane muri bo bahita bahasiga ubuzima abarimo imbere uwari utwaye iyi modoka akaba yahise asiga ubuzima na uwari umutandibo yiwe ntiyahise apfa kuko yaje gukurwa muri iyi modoka ahorogoma ni nyuma yo kumara amasaha atatu arimo anihira munsi y'igitaka cyari cyabahwanyije n'igice cy'imbere cy'iyi modoka mukiza Patrick wari wicaye munsi y'iki kiraro imodoka ikaza kumuca hejuru yabwiye BTN TV ko yabibonye nitwa mukiza Patrick njyene nicaye munsi y'ikiraro ngiye kubona mbona imodoka iturutse hejuru ikubita ikiraro mbura ukuntu mbigenza ubundi mbona nicara hasi mbona n'ubundi urupfu rwaje nicara hasi rero ngiye kubona gutyo ibiciye hejuru ndaje mbona ikubise abantu hari ahirya abo bagure bahita irabakubita barataruka bagwa hirya y'umuhanda nagiye kubona mbona shoferi nyine ari gukubita akaboko asakuza nyine ubundi nyine mbandurokotse gutyo bari abandi ambulance itwaye bagitera kuka nabo ngabo yakubise abari bayiremo imbere bose uko ari babiri umwe bari umwe yapfuye undi bari umudari aracyazunguza amaguru nonese irenze umuhanda hano irindi guha kubya hari kiri mu kirere bamwe mu bazimiritawo ari we tandiboyi w'iyi modoka baje kubanza gushyamirana na polisi bashaka kumutabara mu buryo bwabo nyuma yo kumwumva anihira ni mu gihe polisi yabumvishaga ko agomba gutabarwa bitanga umutekano aho babwiye BTN TV ko n'ubundi uyu mutandiboyi yaramaze iminsi ababwira ko iyi modoka ifite ikibazo cya feri kandi twatwavuga nanubu aracyari marato arimo ari gutaka kandi polisi iri gutanga isheke kandi abaturage bakwiye kwegura ikagira gute agatuza ubundi igihe we gifuta nk'urambuye guparika amahanga arambwira dore ko nubwo mvuga umusanze kubwira amagagari agaferi ni gake nubwo ngo we yari abizi ko imodoka ifite ikibazo cya feri ari gake bamwita miritaho ubundi yitwaga mucizi ntabwo ari kampani ni umukire ku giti cye ufite imodoka nyiri iyi modoka nawe wageze ahabereye impanuka ahagana ku isaha 12 n'igice z'umugoroba yabwiye BTN TV ko imodoka yari ifite kontrole ko ibyabaye ari impanuka itashoboraga gusubizwa inyuma bitewe n'igihe yihanganisha baburiye ababo muri iyi mpanuka uko uhagazangana nyiri ko mpagazanga ba nyiri umuntu nyine nibiri kubihanganisha bakihangana nanjye ndihangana nyiri imodoka ariko biteye agahinda biranababaje ni impanuka yashatse kubona ngo igihe cyageze n'abakigira inyuma umuvugizi w'ishami rya polisi y'u Rwanda rishinzwe umutekano mu muhanda senior superintendent of police Irere Irene yabwiye BTN TV ko nubwo imodoka cyangwa ikindi kinyabiziga cyaba gifite kontrole ariko buri wese ufite ikinyabiziga akwiriye kujya asuzuma buri gitondo niba kimeze neza kuko ibyuma bishobora kwangirika bidategereje ko igihe cya kontrole kibanza kurangira ubusanzwe buriyo uriya mu shoferi atitaye imana hari icyo yari kutubwira kuko niyo wari utwaye imodoka wenda yakutubwira ati yananiye kuva ruguru mfata fure byanga ibyo rero abari bari hafi aho ngaho impanuka yabereye bagiye babona uburyo yagiye ihutaza izindi modoka no kuyigarura mu ruhande nyarwo bimunanira agomba kuba ari ibibazo bimekanike iyo tuzi byangiritse abitabye imana ni batandatu bane bakomeretse
hanyuma ibindi byangiritse n'imodoka yabanje kugonga ipoto y'amashanyarazi, hari ikiraro kiriya cyo ku Kinamba n'umuhanda ariya hasi aho yaguye, babonye ko umuhanda nawo usa naho wacitse cyane cyane za borudire n'amapave. Ikintu duhora dukangurira abatwara ibinyabiziga muri rusange, yaba imodoka nini cyangwa intoya, amamoto yewe n'igare, burya kumenya ubuzima bwaryo ni ingenzi. Yaba imiryango yaba abantu batandatu baburi ubuzima muri iyi mpanuka ako kanya, iyo abayikomerekeyemo bagera kuri bane bose wabonaga byabarenze, bamwe bananiwe kwakira kubona imirambo yaba biryamye aho ngaho, ibyaje gutera bamwe amarira n'ihungabana. Gusa ambulance zagiye zitwara bamwe ku bitaro bya Muhima kugira ngo bafashirizweyo, ndetse n'izengo zitandukanye zirimo igisirikare, polisi, daso, abanyerondo, utanibagiwe inzego z'ibanze wabonaga ko zatabaye, harimo n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima. Ibi byabereyemo polisi ikaba yagerageje gutabara ibikorwa byatangiye ku isaa kumi bikarangira hagana saa tatu z'ijoro. Ibarusha impuhwe biwe Kikeve Christian, BTN TV i Kigali. Ariana mafuta mu menaje irimo kugenda.